Yesirika tubaye ikaze hano mu Nzove ku kibuga cy'ikipe ya Rayon Sports ni gihe Sports ni YouTube channel usanga iki kiganiro twihuse cyane wenda tudatinze no mu bintu byinshi uyu munsi turi kumwe n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sports bamwita Ruben Ngabo Ngabo mu meze neza meze bite oze utari yabivuze okay biracamo kabisa meze neza nawe nange nsaba kabisa hanyuma twihuse nago gutindana cyane Rayon Sports itangiye umwaka w'imikino sezo ya 2024-2025 abakinnyi 20 mu kanya n'imbanyuzemo mbona nibo utangiranye kuri uyu munsi wa mbere n'iki wabwira bariyo wenda duhereye aho ngaho wowe reaction yawe yo gutangiza imyitozo angaha duhereye kuri icyo ngiki ikipe yacu nkuko murimo muyibona mu buryo bw'amashusho abantu bari kuri igihe sports kuri YouTube channel yanyu baratubona ko twa uzika karirimbo abantu muri stade mu horokere giye kera nari umufana wa Rayon Sports nkiri mutoya urumva mu rugo niremera hari hafi kuri stade mu ariko mu rugo akaba hafi cyane ya stade ku buryo numvaga barimbye ngo bambaye ibyera we bambaye ibyera barashe nahitaga menya ko equipe zihageze baje muri warm up nanjye ngo nkaba ndirashe abangezeye urumva namwe rero murabona uburyo basa bambaye ibyera kabisa urumva n'ubururu jezi nshya rwose n'ubururu ariko icyo bita blue sky bwerurutse icyo bita bleu ciel ubururu bw'ikirere kirere cyiza cyo mu Rwanda les arbres célestes niko babivuga muri mu cyespanyol arbres célestes ubundi ni naryo zina nickname y'ikipe y'igihugu ya Argentine kandi biri bugende bitembere iyo umubona abantu bambaye nka kuri bambaye ibyera rero ni ubururu ariko bwerurutse mu myitozo umuntu yavuga ati dutangiye umwaka w'imikino kandi neza turishimye bamwe mu bakinnyi bacu bashyashya bamaze kuhagera n'abatarahagira baratangira imyitozo vuba ku buryo umwaka w'imikino wacu tuwutangiye neza kubera ko turacyafite ibyumweru nka birindwi mbere yo gutangira shampiyona bityo ntabwo tuzitabira amarushanwa ya CAF ngo tuvuge ngo turi ku gitutu cyane we are all good kabisa umwanya ni mwiza wo gukora pre-season ukomoje ku bakinnyi bashya wenda duhere no kuwa mbere ukomeye cyane kuri signing ikomeye bigaragazwa n'imbuga nkoranyambaga ariko yutinyuka uvuga uti signing nini kurusha izindi zose muri summer so far oya na so far okay so far kuko nanjye ndimo ndareba hari ibintu cyiteze ndimo ndareba hari aha hejuru arabayobozi banje ndimo ndareba nkabona mu matelefone yayo ibintu birimo nkabona ari bizi cyane bishobora guhinduka bishobora kubadirika ariko the biggest signing so far kanyemeje ubona wundi ni Ombarenga Fitina uyu munsi nago yagaragaye ndetse na Kapiteni Muhire Kevin nawe ntiyagaragaye ndumva ari ayo mazina akomeye gusa na ba Prince nabo nawe nago yagaragaye kugeza ubu ngubu bo bihagaze bite iyo se zitangiye hari ibintu byinshi bituma umuntu adatangira imyitozo hamwe n'abandi hari ukuba yararuhutse atinze aba bakinnyi b'ikipe y'igihugu aba ba Kevin ba Ombolenga bakinnye match ya Lesotho muri gahunda bari barapangiwe harimo kuruhuka harimo umwanya munini wo kuruhuka ku buryo uyu munsi ntabwo bakoze banabisabiye uburenganzira ubuyobozi bwari bubizi ariko byitezwe ko bari butangira imyitozo ku munsi w'ejo bagize ikiruhuko gito ugereranyije na bagenzi babo hanyuma hari abandi baruvuze Aimable Nsabimana ba Prince Rudasingwa nabo hari abakinnyi bagiye basaba uburenganzira mu buyobozi kugira ngo babanze bakemure utubazo twari two twose baba bafite mbere yo gutangira sezo ubundi ba kicking off season with the others bari tayari hamwe n'abandi usibye ko hari na bamwe mu bakinnyi bacu bari mu maprocedure yo kuba transferred kuba bajya ahandi bityo mu kuba bari mu bitekerezo byo kuba bajya i Burayi bajya muri Aziya hari igihe uba ukiri mu tuntu nk'utwo ngutwo ariko nk'uko urabo waruvuze Ombolenga Fitina ndetse na Muhire Kevin ku munsi w'ejo nugaruka ahangaha
uzabasanga ego undi muntu nawe nabonyemo wenda abantu benshi batari banabizi nishimwe Fisto umusore wanyuze muri aperi za Marine ndetse sezishize yakiniraga IS Kigali wememeze bitabantu nabo bamwitege kumubona muri Murera ari ku rwego rwa Arbitreste cyangwa wapi oya ariho wowe nyine ubibonete ariho rwose ari ku rwego rw'abantu bakina umupira nk'uwo ikipe y'igihugu ya Argentine aha ngaho nico kibazo mubaza ariho okay nibo ubibona gutyo reka tubirebe kuko ntago nk'uko ubibona ntago turamutangaza ngo tumutangaze officiellement nk'umukinnyi wacu binampa umwanya uburenganzira bwo kutagira byinshi muvugaho numukinnyi mwiza numukinnyi watsi umwe mu banyarwanda batsinze ibitego byinshi kurusha abandi muri sezishize mukiryo fasha ya Kigali kuza mu myanya ndumva ari 5-6 ya mbere kwisunika ivuye mu myanya ya nyuma Fiston numwe mu banyarwanda bafite impano niba ruko bimeze rero nkabamubajije nti ari ku rwego rwo kuza muri Rayon Sport ukansubiza uti yego rero details nyinshi reka tuzivugeho kubijyanye n'amasezerano ese yarasinye narasinya azasinya ari muri teste reka ibindi byose reka tubishyire hamwe tubibatangarize mu minsi yavuga gusa uyu munsi ijambo ryitwa ishimwe Fiston nta kirindi renza na mahitamo yacu natwe uyu munsi ishimwe Fiston mu myitozo ya Rayon Sport numukiri mwiza cyane nawe wabyemeje reka ibindi byinshi tubiganireho mu minsi irinde ego cyane asansara ngabo asansara oze iki uyu umwaka rwose ariko wabonye nabandi kuko ndibaza Paplay wamubonye uburyo yatebeje Paplay amaze imyaka 5 yikurikiranya ariko afite naruko atsinda ibitego 10 muri buri sezo sinzi niba uri kumva ibyo bintu ndagira ngo tujye tujyana free kick aratsinda byibura minimum atsinda 7 kuri sezo ubwo mu bitego 10-12 buri mwaka 10-12 buri sezo imyaka 5 yikurikiranya ibyo babyita consistency hanyuma abanyarwanda bose baravuze bati twakunze kwizera Pierrot yamabaragarutse uburyo yatsinda amapasi magufi maremare aba bitwa bari shari bari hano nibindi bindi sisi ya match ndibaza ngo ahubwo ese ndashyiramo safe ni majariwa majariwa ndashyiramo roje ndashyiramo master hano mfitemo abandi bana benshi bazi ikintu bita kati kiwungo maridadi naza kuba bikomeye abatoza niba bari bufata imyanzuro mu byukuri ariko abakinnyi beza nanjye ndabafite nuko kuri kwimana utaracika akantu ka majariwa sezishize mu mikino mike yakinnyi abantu bose kabisa bari bemeye ariko aza kugira ikibazo cy'imvune nyuma hazaho n'ibintu byinshi byo kuvuga ni mwamuvugisha ashaka gukina turamuvugisha nibyo mvuga ariko ubu ngubu twizere ko ni sezon nshya ibintu byose kabisa ubu bashyize ku ruhande tugiye kubona Majariwa n'umukinnyi mwiza twabunjweho gake Majariwa n'umukinnyi mwiza wo ku rwego rwo hejuru cyane Majariwa ni big star n'umukinnyi ukomeye ugifite kuba amazi igihe adakina bimusaba gukora sinakwemeza ngo azaza banzemo azaza isimbure azagira gute ariko n'umukinnyi mukuru n'umukinnyi uzi icyo akeneye n'umukinnyi ufite amasezerano ya Rayon Sport nagaragaza ko abanyarwanda bamukeneye muri Rayon Sport tuzaba tumubona mu kibuga n'umukinnyi uvuye mu mvune wamaze igihe kinini atarivuza ariko ubu yarivuje twizeye ko ibintu byose bizagenda neza icyo ndi kuvuga ni iki dufite n'ama options Majariwa akianza ntafurahi sana sefu akianza ntafurahi sana so ubwo ngubwo ntabwo mbizi uzajya abanza umutoze n'uzajya ubireba jye nabyo nzi uza kantu k'inyamirambo basigaye bavuga ngo jye ngo ibyo ntabwo mbizi jyewe nabyo nzi jyewe hanyuma rero ndakubaza akabazo ka nyuma rero mbere yuko dutandukana buriya kutaracika nijye usorezaho akantu k'umutoza nibyo abakinnyi byo biri kugaragara ko bahari ubu ngubu ndi rwaka yongera amasezerano muri Rayon Sport y'abagore igomba no kwitegura imikino nyafurika nayo imeze nabi ku isoko kabisa iri kuryana twavuga ko umutoza we biraza buni ryari aza atangirane pre-season n'ikipe ayitegurire neza muri bya byumweru 7 watubwiye Rayon Sport ifite byo kwitegura champion urakoze mu cyumweru gitaha umutoza mukuru arabari hano staff technique irabayuzuye mu cyumweru gitaha ntabwo ari kera ubu ngubu turacyarimo turakorana n'abatoza bacu basanzwe badufasha mu ikipe y'abagore ubwo ni Rwaka Claude ndetse na Fleury bafite amasezerano yo kudufasha mu ikipe y'abagore ariko murabizi ko Rayon Sport ni umuryango umwe iy'abagabo n'iy'abagore ni kimwe usibye ko kubera inshingano nyinshi n'akazi kenshi kabibamo turabitandukanye ubu barimo baradufasha ariko mu cyumweru gitaha turabona staff technique nshyashya murabizi ko André Mazimhaka yamaze gutangazwa nk'umutoza mushyashya
wa banyizamu mu kicuro cy'abagabo nkuko nawe arimo aradufasha mu bagore nkuko ngi staff murimo kubona hano barimo aradufasha mu bagabo no mu bagore bivuga iki bivuga ko tugomba kubona abakozi bashyashye mu gihe gitoya abayobozi barimo barabikoraho kandi mu minsi mikeya biraza kuba byakunze yego ngabwo ngiye kukubaza rero none se wowe nyuma yo kuyibonesha amaso ukabona Paplay ukabona Richard ukabona Ombolenga ukabona Sefu ukabona bamuhire Kefe baryamyemo ukabona umunyezamu passion ukabona umudefenseur ntavuze ukabona umwataka ukabona abantu imyambi tujye kongeramo noneho we reaction ufite kuri Rayon Sports iyi reaction cyo ikintu cyo kiriho nge wundi nari ninjyamye kuri signing ya Ombolenga vuga ni uyu muntu koko baramumanura kongeraho Kevin kumakuru ari akanyenyeri kari kugenda neza byaze bikunze nta gisibijya ikipe kubona Sefu kubona Majaliwa navuga ko ni Rayon Sports izabitandukanye wenda n'izi myaka itatu iheruka cyatse rero munangi iradanangiye cyatse munangi ibindi ibindi hari ikibuga tukazareba nawe wabivuze tukazareba gusa ni ikipe kabisa itanga icyizere ariko ntuzamere nk'aba bantu Imana yarimbuye kubera kuba bemera gato ugomba kugira icyizere cyo bita icyizere cyo kirangira ikibuze ubundi urapfa reka tubabwire tuti burya nitwe wumba bari gucana umuriro uraperi wakubisa ko kantu yavugishije ukuri muri Rayon Sports ubu nitwe turi gucana umuriro abantu reka ndamutse abantu bo muri Ghana ikumasi Abidjan mwese Abidjan ni muri Côte d'Ivoire reka ubwo reka tuvuge ikumasi ni Accra reka tubabwiye tuti mumeze mute twongereho abantu bari mu biri bice byose bya West Africa numvise arimo za Nigeria Côte d'Ivoire Cameroon zose tubabwiye ati mumeze mute reka ni ikintu cyoroshye sezon ntago ari kera ni vuba bitubaze ibyumweru birindwi ni vuba cyane nibereye hano hafi ariko nzatangira gutubwira kwa munani sezo rega championnat ni ukwezi guta asansana vuba cyane kabisa mukomeze mu ryoherwe na igihe sports eh sante sana kabisa hanyuma reka twe tubashimire mwabonye imyitozo ya Rayon Sports uko imeze abakinnyi bashyashya ibyo byose nabyo urasanga mu zindi video zikurikira ama interview y'abafana cyangwa se n'abakinnyi bose ibyo batangaje ba Paplay ba Sefu abanyezamu bandi kumana pasiye n'abandi bose bagiye batandukanye hanyuma kuyakangiye ko nimukiteho namwe izuba muraribona ciao ciao